Na ekipe ya police football club ngira ngo nawe ayo makuru warayabonye ukibona ayo makuru ibyo bintu byakiriye gute se koko ekipe ya police yagera kwegereye bimeze gute muri rusange na makuru nange narayabonye kandi siwe ba mbere ekipe ya police baba tu na bwo kuko twakugiranye ibiganiro kuko n'umwaka ushize mbere ko nyamwe sport twagiranye ariko kugeza isaha ntabwo ndagira icyerekezo ngo ndi hano kuko ndi ndacyari umukinnyi wa Rayon Sports nubwo hari ibyo twemeranyijwe na Rayon Sports ariko bikaba hari ibyo batashyize mu bikorwa ntabwo bivuze ako kanya ko nahita mfata icyemezo runaka ntaramenye uko ejo hanjye hameze ukivuga ibyo waba waremeranyije na Rayon Sports batashyize mu bikorwa ni nk'ibihe kimenye ibyo ngibyo yabikuye muri kontrari yabikuye muri kontrari kuko niyo umuntu aba agiranye na ekipe ntabwo wenda bari niyo ko umuntu ahita abitangaza ariko urumva iyo utagumye muri ekipe cyangwa iyo ugumye muri ekipe hari ibyo muba mwemeranyije iyo utagiye mu bikorwa niho ubona ko umukinnyi wenda yagiye hanze cyangwa se yagiye ahandi bitewe n'ibyo bemeranyije ariko ntabwo babihabwa waba unabiri muri kontra yanjye ntabwo wenda ari ngombwa ko mbibabwira aka kanya abakunzi ba Rayon Sports baba bafite amatsiko yo kumenya tumuzamu wacu dukunda bimeze gute nawe baba bafite uburenganzira ku makuru ntangaye ubwana kimenye urumva ntabwo ndajya ntabwo navuga ngo nagiye kureba ekipe kuko ekipe yanjye umunsi amakuru ndayafite n'abayobozi turavugana bamwe na bamwe ntabwo nk'uko wenda ibiganiro n'ibyongera bikarimbanya bikagira icyo bigeraho ntabwo na ekipe nayo igiye kure byari bifite aho bihuriye n'iki kibazo cyavuzwe cyane muri Rayon Sports hamwe na covid ibirarane by'imishahara y'amezi atari make bifite aho bihuriye za recruitment za bamwe mu bakinnyi wenda mu byasohotse wenda tutari dufite amakuru ijana ku ijana nuko nawe kuri urwo rutonde ngo rwaba utarahabwa recruitment wari urimo ibyo byose ari aho bihuriye ibyo ngibyo ni ahantu bihuriye kuko njye mfite ibibazo ibyo nsangiye na bagenzi banjye ni ibibazo by'imishahara mwabonye mu minsi yashize ariko buri mukinnyi usanzwe afite ibibazo bigiye ku giti cye afite muri kontaka yumvikanye na ekipe biba bitandukanye n'iby'abandi usanga rero wenda abandi wenda bafite uko babiteganyijwe cyangwa se wowe ubona ko wenda aricyo gihe cyangwa se ubona ko aricyo ariko wabihabwamo bitewe n'uko mwabivuganye na ekipe rero ekipe irimo ngiye mukicara mukabiganira kuko urabona ko muri iyi minsi habayeho wenda guhindagurika kwa ekipe uwo twicaye tukaganira umwaka ushize ntabwo ubu ngubu navuga ko tuzongera wenda bikaba ariyo twicara tuganira n'iki urumva ni ibintu bizaba kwicara tukaganira bitewe n'ibyo nenda kuganira n'abayobozi ba mbere ntabwo tuzavugana ubu ngubu hanyuma rero mbwira ibivuga ko wagiranye ibiganiro na polisi rero n'ibihuha ntaho bihuriye n'ukuri urumva mu minsi yashize nabwo nari numvise ko ngo navuganye na yanga na yanga nari nayumvise mbese nta muntu uretse n'ibyo nta mu manager ngengira ugati wenda manager ni we uri gukora ibintu ngereka ntunze kuki utagira umu manager kuki utagira umu manager kimenye ni impamvu hari impamvu nyinshi uyu muntu aba akireba bitewe wenda n'urwego ushaka kugira ngo ugereho ku rwego rwanjye ntabwo ruzazamuka cyane ku buryo nahita mvuga ngo wenda iyo manager kuko ni umwaka wa gatandatu gutyo wa gatanu ngiye gukina mu cyiciro cya mbere urumva ko hari inzego ntarageraho kandi wenda nta nubwo navuga ko aba manager nkeneye wenda kuri aka kanya wenda ntabona ntabwo ndabona ariko wenda kimenye iki ni ikibazo njye nakubaza ngira ngo mu minsi ishize nibwo hasa nk'aho habayeho impinduka nubwo wenda bitaraba ku buryo wenda bwemewe ngo tubone n'itangazo risohoka muri ekipe ribyemeza ariko habaye impinduka mu buyobozi bwa ekipe ya Rayon Sports bijyanye n'ibihano byahawe perezida nubwo agitegereje bizava muri komite cyangwa se muri komisiyo y'ubujurire ariko hari akandi gakomisiyo ngishwanama kajeho kagizwe n'abagabo barindwi abenshi biganjemo abahoze bayobora Rayon Sports
ndetse banazana rwose n'ingamba navuga ko ari nziza n'umwuka navuga ko ari mwiza ugeranyije byari bimaze iminsi biba abo bagabo banavuga ko ku munsi w'ejo nibyo birarana twavugaga mu kanya gatoya cyane ku munsi w'ejo ko bashobora kuza kuzishyura bimwe mu birarane by'amezi abiri abo bagabo kuva bahagera dore ko bari batangiye no gushakisha abakinnyi ntago baguhamagaye kugira ngo wenda mubashe kuba mwavugana ku byerekeranye no kuba waguma muri equipe Rayon Sports cyangwa se no kwiga ku byo kontra wavugaga ko hari ibyo batubahirije wenda hanyuma unatubwira n'uburyo usanzwe ubazi ugira reaction yabo ubona bazabafasha iki muri ibi bihe bitari byoroshye mwari muri mu murakoze wenda mbere na mbere ntereye kuri ubwo buyobozi mwari mubwiye njye ndi mushasha muri Rayon Sports ndi mushasha muri Rayon Sports so abayobozi benshi ntabwo nziranye nabo ntabwo ninjiye muri Rayon Sports batari ku buyobozi wabonaga nk'abaperezida bane ku gihe cy'abamace ariko ntabwo wabonaga wenda baje nko kugira icyo bababwira kuri match runaka urumva nyine n'ubuyobozi butandukanye njye ntabwo mbuzi neza ibyo rero urumva ntabwo nabivugaho kuko ntabwo mbizi icyo navuga wenda kuri ibyo byo kuvuga ngo baranyegereye mu minsi yashize kubera ko nari maze iminsi ntahari ndi kumwe n'umukecuru ntabwo nari ndi muri Kigali ngo mvuge ko nabonanye nawe ariko ndatekereza nimba ari ibyo bari guhindura wenda nanjye bishobora ko byazangeraho Kimenye reka tugushimire rero tukifurize gukomeza kugira umunsi mwiza turashimiye tapi natwe Kimenye Yves umuzamu wa Rayon Sports umuzamu w'Amavubi byose bisobanura mu rubuga rw'imikino aturetse na Police ati Yanga na Rayonvise bise cyose rwose Yanga byari byavuze ko ari abakinnyi bane ba Rayon Sports Kigali Kimenye Yves yari Kakure yari Ali Niyonzima na Sarko nabyo byari byavuzwe rwose no muri Tanzania abanyamakuru bamwe n'amwe mikino babivuze ariko urumva ko abinyomoje ariko ku rundi ruhande hari inkuru zisohoka ibyo byose umuntu akavuga ati reka abanza cyo kumbura abaze neza ariko se Kimenye kujya muri polisi ifite gahungu kereka wenda ubwo nawe ni umuzamu mwiza ni umuzamu w'ikipe y'igihugu ni umuzamu uhagaze neza kugeza ubu ekipi iri ku mwanya wa gatatu kandi yabigizemo uruhare polisi imufashe neza urumva yatekereza kabiri ifashe nde iramutse imufata neza kurusha ikipe ya Rayon Sports kereka hajemo urwo rwego nyine ruri finansiye niko navuga ibibazo binajyanye n'amikoro aho ntabwo twagiye tubona abazamu benshi aho nabyumva n'abakinnyi benshi bemera bagahara ahantu wenda bari banakunzwe cyane cyangwa se barafite n'amahirwe yo gukina nta cyugazi nta kompetisiyo bafite bakajya ahantu bafite kompetisiyo ifatika urugero rwiza fata Thibaut Courtois niwe umureba yavuye muri Chelsea nta muntu wamubyigaga nabyumva yambuka hakurya i Madrid aremera ajya kubyigana ndetse banza ari kumugora none mutereka kuri bench ibyo nabyumva burya iyo twageze ku rwego rw'abazamu polisi ni ikipe nziza kubera impamvu imwe cyangwa yindi ariko kumva ko Kimenye yagiye muri ekipe ya Police Football Club ubu niba hari ahantu dufite abakinnyi b'abanyarwanda basa nkaho niba hari umwanya tudafite ikibazo mu bakinnyi b'abanyarwanda ni mwiza rwose ugereranyije n'ahandi henshi Kimenye ibyiza ni uko njye nshobora kuba nakumva avuye muri ekipe Rayon Sports yasohotse ahangaha mu gihugu wa Mugani yagiye kugerageza amahirwe aho muri ayo makipe yandi twavugaga ariko ahangaha ni ikibazo cyo gushyira ku munzani ese ndashyira amafaranga cyane inyungu z'amafaranga imbere cyangwa se ahubwo ndashaka kureba kuri kariyeri yanjye imbere wenda kugira ngo n'ayo mafaranga ubwo nzaba ngeze ku rwego rwiza arabyivugira avuga ati njye ntagiye ndambara n'imyaka itanu ndashaka kubanza kuzamura kariyeri yanjye ibindi bizaba biza ni ugutangira gutekereza kuri ibyo bintu ariko nande sakse ntabwo uvuze ko agiye muri polisi yaba asubiye inyuma ibintu ntabwo uvuga koko ibyo uvuga ndabyemera ariko ukubise amezi atatu akisera udahembwa icyo gihe ni ikibazo cy'ubuzima nk'uko babivuga ni ikibazo noneho cy'ubuzima icyo gihe ntabwo watekereza kabiri mbega ari kuvuga ngo ukurikiye amafaranga menshi kurushaho yari afite akajya muri polisi benshi ntabwo bamugira iyo nama twagiye tubona abakinnyi benshi bajya muri Rayon Sports bakajya muri polisi ufite imyaka 35 ukambwira ngo agiye kugusajisha vola aho nabyumva ariko noneho uri ahantu niho wamushara ushaka gukubita amezi atatu utaje urumva icyo nacyo mba se ndacyumva icyo gitekerezo cyawe watekereza kabiri ndatekereza nawe uri mu mwanya we biramutse bibaye
arahantu wenda udahembwa cyangwa ibyo mwavuganye batabyubahiriza nko abivuze icyo gihe ntabwo atekereza icyo gihe nshobora guhitamo iyo kipe ariko wenda noneho nkatekereza cyane ku bijyanye n'amasezerano voilà aho ngaho byashoboka avuga nti nyigiyemo nsinyemo umwaka wenda umwe n'urugero muzampa ya ngaya rekritoma mumwe umushahara runaka mu mwaka umwe niwe nza kubasinyira hanyuma na ekipe ishobora kunyifuza muri uyu mwaka wenda izatanga ibi ngibi kugira ngo ngende ariko kuvuga ngo niwe ugiye gukomereza wenda kariyeri igihe kirekire iyo mibare nanone ntabwo aba ariyo ku ruhande rumwe